Nzi ko turi kumwe, warangiza ukanyihinduka, ukazanaho uburakari. Uzi ibintu wakoze, Anita? Ariko nakoze ibiki? Ni njyewe wamurashe se? Niwe, niyo ataba ari wowe Niwe wari uri witambitse. inyuma. Ntabwo njyewe nari mfite gahunda yo kurasa Anita. Nyine ariko yarabibonye ko isasu ryaturutse muri wowe, umwinjiramo, kandi urabizi neza ko twari tukiri kumuganiriza, yari atarafata umwanzuro wo kugukunda neza. Aka kanya rero agomba kwitekerezaho, tukamureka akabanza Fabio. bigafata umwanya. Ibintu byose nabishyize ku murongo, ibyangombwa byose ndabifite. Anita nk'uko mwamunyemereye, Ako nawe. ubu aka kanya ndamukeneye. Ariko nyine ntawe wamukwasa. Ndashaka kumujyana ajye kwivuriza mu Bwongereza iyomba. Iyi mikino yahaganda yirambiwe. Ahubwo ni iyihe mikino basi? Noneho ngwino. Gute umbwira? Oya, noneho ngwino upomore urugi, umutere urushinge, umujyane. Ngewe ariko narabyanze, ngewe sinkuri inyuma. Mbyikorere? Nyine ariko wakabaye nibura umuretse nibura nk'iminsi nk'ibiri, ibiri basi. Fabi, ibi bintu muri kubitwara gakeya. Ntako ntakoze, ntacyo ntakoze, buri kimwe cyose. Ibaze noneho naho ngezaho mina amaraso kubera umukobwa. Ntawe umukwima. None uri kumbwira ngo arafungiranye. Ibintu byo kumbwira ngo arafungiranye, nta nubwo ngewe aka kanya nshaka kubyumva. Ndagiye, ariko ningaruka unyitege. Twumvikane, Fabi. Ariko se Twumvikane. Wagiye utuza ko ale. Umva nkubwire, erega njyewe reka nkubwire, urabizi ko nta wundi muntu Anita yaremewe, ni Ale, ni Ale, ni Ale. Ariko kumbwira ngo uragiye, ngo urongera kugaruka, ndabizi waza uzanye Fabiola, uruva. Fabio, urabizi icyo nshoboye gukora. Ndabizi. Mbabarira, mwituma nongera gusubira mu bihe mazemo iminsi. Ngaho ndebera wa mujinya wawe ugirane. Ariko se sinabikubwiye neza nkabigusobanurira, warekeye aho koko? Ari reka nkubwize ukurane, reka kurakara, ureke kuzamura umujinya wawe, kuko icyo wakora cyose ndakizi. Kandi noneho mva n'uburyo uba utangiye kubinshyiramo, kandi uzi ko ndi ku ruhande Fabi, rwawe. none ubu mbishyire kuri nde? Nyine ndabyumva, ariko nawe muha akanya. Ni umuntu afite igikomere, sibyo? Mu gihe nta kindi kintu twabasha gukora aka kanya, yitekerezeho nibura agahe gatoya, none ubundi uzaza ukora ibyo ugomba gukora. Ariko kumbwira ngo uragiye, ngo ugiye kongera kugaruka, ubu ndabizi waza uzanye intwaro, ugasanga uranyishe, kandi nta n'ikintu nageze ngo arebe. Ni ukuri ko Imana ujya umbabarira. Reka kurakara, ushyira umujinya wawe ushyire hasi, ubashe kuwukontorora, sibyo? Ubundi nkanjye Fabiola uri mu nshingano zo kugira ngo Arena na Anita babane, genda bikurikirana, ariko ureke kurakara cyangwa ube wakongera kugaruka ufite intwaro, kuko buriya nanjye ntinya gupfa. Fabi, nimba ubitinya, kora icyo ugomba gukora, kuko ngewe arubona ubu nanjye nta mutima mfite. Buri kimwe cyose ndagifite, ariko igikurikiraho ni uriya mukobwa nkamujyana. Nk'uko rero utinya gupfa, nta muntu utabitinya. Nanjye urabizi neza ko ndabitinya, nubwo ubona nabikora, nakora buri kimwe cyose. Uko ntinda hano gato cyane, niko nanjye ibyanjye bishobora kujya ku mugaragaro. Attention rero, iminota n'amasaha n'iminsi bigirirwe muri wowe, ariko ukora icyo ugomba gukora, sibyo? Njyewe Nta bintu byangewe Yego. kuri iyi nshuro. Yego. Bakunzi b'inzira umusana bashuje umurere hose, mwamajije kubona ko ahangaha ubita aragiye kuba yakora ikintu, ndetse aragiye kuba yakora amabara. Ese bigiye kuba byayo bite? Kangaha ubita arabwiye Fabiola ati: "Namukagarutse ahangaha, urabizi ikizakora icyo, kandi namukagarutse ahangaha, urabizi ko nta mikino ndetse nta mutima nyifite." Bigiye kuba byagenda bite? Kangaha ubita Fabiola nawe avuze ati: "Nanjye ntinya urupfu, nugaruka ahangaha uzasanga byose narabikemuye." Fabiola agiye kuba yakora iki kugira ngo abashe kuba yakumvisha Anita yuko agomba kuba yakingura, ubundi akajya kuba yabana na Are? Ese Anita azabasha kuba yakomera kubana na Are? Cyane ko mwamajije kubona ko bita Anita yabwiye Are na Fabiola ati: "Ibyo mwakoze, niba mwarishe Emile koko, nimba mutari kubeshya mukaba mwarishe Emile koko, by'ukuri mwaramwishe koko, sinzigera na rimwe mbababarira, sinzigera na rimwe mbaha imbabazi. Nawe Are, sinzigera na rimwe ndota nguha imbabazi." Ese noneho bigiye kuba byagenda bite? Kangaha mugiye kubona ko ino filime yacu igiye kuba yagira iryoshye cyane, kandi mugiye kubona ko ibyo mwari mwifuza, ndetse ibyo benshi mwari mutegereje muvuga ati: "Bigiye kuba byagenda gute?" Mugiye kuba mwasoje, ndetse mugiye kubona ko ahangaha mugiye gutangira kubonamo udushya twinshi cyane muri ino filime Inzira y'Umusaruro, ko mugiye kubona ko aho bita Emile agiye kuba yakora. yakora agashya, ndetse Emile agiye kuba yatungura cyane, dore ko navuga ko bita Emile agiye kuba yakora gushya, ubundi agiye kuba yakora agashya, ubundi atungure Are. Ese noneho ari bwaze kuba yabigenza gute? Ari bwaze kuba yakora iki? Kuri benshi mufite amatsiko rero, kuri benshi muri kose ukuntu bigiye kuba byagenda, ngiye kuba nakumena amatsiko kandi ngiye kuba nakubwira igiye kuba byakora icyo byose. Niba ugeze ahangaha bwa mbere, nyaboneka nta kindi kintu usabwa ni ugukora subscribe kugira ngo dukomeze kubana kandi dukomeze kugenda dusobanukirwa neza ino filime Inzira Musaba. Kuri benshi mufite amatsiko, ndetse no kuri benshi baba mwasigaye mwibaza ukuntu bigiye kuba byagenda, gusa ahangaha tugiye kuba twagana ndetse turebe n'ibigiye kuba byakora icyo byose, dore ko navuga ko ngo bita Emile abashije kuba yakora agashya, ndetse Emile abashije kuba yashimuta Are. Ese noneho arari bwaze kuba yakwishyura? Navuga ko aragiye kuba yakwishyura ibyo yakoze byose, ndetse aribyo yakoze agiye kuba yabiryozwa, ndetse aribyo ibyo yakoze byose bigiye kuba byamwihinduka, bigiye kuba byagenda bite? Dore ko navuga ko ngo bita Emile agiye kuba yakora agashya, ndetse Emile agiye kuba yakwereka ariko ibyo yakoze byose yibeshyaga, ndetse kuba yaragize gutya akamurasa, ahubwo kuba ataramwishe ariryo kosa yakoze rikomeye cyane. Ese noneho bigiye kuba byagenda bitari bwaze kuba yabyitwaramo gute? Ari bwaze kuba yakora iki? Ko navuga ko ngo bita Emile agiye kuba yakwigarura Anita, noneho bagahunga, ndetse ku buryo aratazijyana rimwe ababona, bizagenda bite? Nawe amatsiko ni menshi kandi nawe kose ukuntu bigiye kugenda, ndetse abenshi mukomeje kugenda muvuga ati: "Se bizagenda gute? Ese Emile ndetse Anita bazongera kuba bahura?" Gusa ugiye kubona ko bagiye guhura, ndetse ibintu bigiye kuba byagenda neza, ndetse ahanga ibyo arari gukora ndetse n'ibyo ari byose yakomeje kuba yapanga byose bigiye kuba byamufana, dore ko ahanga bita Emile agiye kuba yamutungura, ndetse Emile agiye kuba yagira gutya akamushimuta. Ese noneho aragiye kuba yabigeza kugira ngo murabizi ko ubwo Emile yashimutaga Rugema, ngira ngo murabizi ko Emile ndetse na Kamarade ubwo bashimutaga Rugema, ngira ngo murabizi ibintu bagiye bamukorera, ngira ngo murabizi ibintu byose bagiye bamukorera. Navuga ko rero ngo bita Emile agiye kuba yakora agashya, ndetse Emile agiye kuba yashimuta, ubundi agatangira kumubwira ati: "Kugira ngo urekuze urabanza umpe amafaranga angana gutya." Aya mafaranga agiye kuba yakwaka Are ni amafaranga yo kugira ngo azabashe kuba yamutunga we na Anita. Ese arazabasha kuba yatanga kugira ngo abashe kuba yamurekuza? Dore ko navuga ko ngo bita Emile yagiye kuba yababaza Are, ndetse agiye kuba yamuha isomo rikomeye cyane, ndetse navuga ko ngo bita aragiye kuba yagira agahinda, ndetse aragiye kuba yasigarana umujinya udasanzwe. Gusa ntacyo yari ari bwaze kuba yabikora, kuko navuga ko aha ngo bita Anita ndetse na Emile bari bwaze kuba biciye. Ese nawe urabyishimiye yuko aha ngo bita Emile yashimuta Are? Nushobora kujya muri comment ukabasha kuba waduha igitekerezo cyawe, ndetse ukabasha kuba wagira ikintu tubwira kugira ngo dukomeze kugenda tuganira kandi dukomeze kugenda turebera hamwe ibigiye kuba byakora icyo byose, kuko ndabizi ko ari benshi mufite amatsiko, ndetse ari benshi mwakomeje kugenda mwibaza ibibazo byinshi. Gusa ndagira ngo ujye muri comment, nyamuneka ugire ijambo rimwe ubwira Are muri comment, kugira ngo twige ko dukurikiye kandi wifuza kuba wasobanukirwa neza kandi ukomeje gukurikirana ino filime ziri gusaba, ko ndabizi ko ari benshi muyikunda cyane kandi mukomeze kugenda mwerekana yuko muyikunda cyane. Niba koko ukunda ino filime ziri gusaba, kuba batabashije kujya muri comment, gerageza ujyemo ukubitemo ama emoji y'umutima kugira ngo twereke ko ukunda ino filime ziri gusaba, kandi uzakomeza kuyikurikirana paka kugeza igihe cyose izarangira, kuko ndabizi ko ari benshi mukomeza kugenda muvuga ati: "Muzongere iminota wenda byibuze muduhe nk'isaha." Gusa kubera benshi mwe mwadusabye muvuga ati: "Muzaduhe iminota 24," twabahaga iminota 24, muravuga ati: "Tuzayongere tuyigire nka 30 cyangwa 40." Ngira ngo mbonye ko twayigize 35, ari ibintu byiza cyane, ndetse benshi mukomeza kugenda murishimira muvuga ati: "Twabonye ko mwadufashije, ndetse kuba mwarayongeye ni ikintu cyiza cyane." Rero ndagira ngo nawe ubashe kuba wajya muri comment ukubitemo ama emoji y'umutima kugira ngo utweke ko ukunda ino filime kandi aho wifuza yuko izagera ku musozo, ndetse izagera ku musozo ibintu ari neza cyane, kuko muri kubona ko ibintu bikomeje kuba byagenda neza. Kandi navuga ko na Rugema nawe bigiye kuba byamucanga, ndetse Rugema agiye kuba yajyanwa muri gereza. Ese noneho Rugema azabyitwaramo gute? Rugema azabigenza gute? Ko navuga ko ibya Rugema nawe bigiye kuba byangira, kandi ibyo Rugema byose bigiye kuba byamenyekana cyane, yuko baravuga ko ngo bita Nyirantambara agiye kuba yagaruka, kandi Nyirantambara naramuka agarutse azabaga nta kinya, ndetse Nyirantambara naramuka agarutse nta bintu by'imikino, kubera ko angana avuga ko Nyirantambara naramuka agarutse azaha Rugemwa isomo rikomeye cyane. Cyangwa bumvise ko aho ngaho Nyirantambara yavuze ati: "Ninamuka ngarutse nzasange abo bagore bose baragiye, mama Kanya ndetse na mama Iribagiza, nzasange bose nta n'umwe uhari, kuko ningira nimbahasanga bizaba intambara." Ese bigiye kuba byayo? Ndetse navuga ko ngo bita Rugemwa ubwoba bwamwishe, ndetse ubwoba bwamutashye. Ari bwaze kuba yabigenza gute? Ese ari bwaze kuba yabwira mama Kanyana ati: "Va ahangaha ugende"? Kandi muzi neza ko mama Kanyana nta migero, ndetse mama Kanyana ari intare mbi cyane, ndetse mama Kanyana nta muntu ujya umukinisha ahangaha kwa Rugemwa. Ese noneho biraza kuba byagira ute? Ko navuga ko umuriro ugiye kwaka, ndetse intambara igiye kuba yavuka ahangaha kwa Rugemwa. Noneho ko navuga ko ibintu bigiye kuba byagira biryoshye cyane, ndetse benshi mugiye gutangira kuryoherwa n'ino filime mu buryo budasanzwe, mugiye gutangira gutungurwa cyane n'udushya tugiye kuba twazamo. Dore ko navuga ko mu Rurangirwa mwamajije kubona ko nawe yamajije kuba yagaruka, ndetse Rurangirwa agiye gutangira gufasha mama we gukurikirana iby'iwabo, ndetse agiye kuba yatangira gukurikirana imitungo yabo yose. Ese bigiye kuba byagenda bite? Ese ko twamajije kubona ko ngo bita bita Iribagiza yabwiye musaza wa Rurangirwa ati: "Mbabarira ugende ushaka ukuntu wumvisha mama, umubwire ko agomba kuba yava hariya kwa Rugemwa, kuko kwa Rugemwa ntabwo mbizera, kubera ko Rugemwa ni umugome kandi Rugemwa ashobora kuba yagira gutya akabasha kuba yamugira nabi." Ese bigiye kuba byagera bite ahangaha Rurangirwa ari bwaze kuba yakumvisha mama Iribagiza, maze mama Iribagiza abashe kuba yava ahangaha kwa Rugemwa? Cyane ko mwumvishe ko mama Iribagiza avuze ati: "Sinshobora kuba nava ahangaha kuko iyi ni imitungo yanjye, ibi ni ibyanjye, nzabivamo ndi umurambo cyangwa Rugemwa ari umurambo." Ese bizagenda gute? Bizarangira gute? Ese noneho ko ahangaha mwamajije kubona ko ahangaha bita Cyusa nawe akomeje kwitwara nabi, bizagenda gute? Cyangwa Cyusa akomeje kwerekana yuko atagikunda Iribagiza ndetse Cyusa Bakunzi ba filime nyarwanda, nyuma y'uko Kigali Youth Talents bateguriye filime zagiye zikundwa nka Ibara ry'Urukundo, Vas-y avec mabuja. Agahinda k'Umwana, noneho ikuzane filime y'akataraboneka yitwa Intimba y'Imfubyi. Ni filime ivuga ku mukobwa witwa Serine wabyariye iwabo, afata umwanzuro wo kujya i Kigali gushaka amaronko, none imyaka 10 irashize, none aragarutse. Mami. Ese indaya niko ziteye? Ni uko nguko usigaye umeze? Mariseri, seri, seri. Serine bamwimye umwana we. Mami, uramumpa cyangwa ntabwo umumpa? Mpita mu mutima nkurye. Urampa umwana wanjye cyangwa ntabwo umumpa? Mbega umubyeyi utagira umutima! Birangiye ahaye papa Serine gatanya kugira ngo inyungu zose azikubire. Umubyeyi nka papa wanjye, nka se wa Serine, nka sekuru wuriya mwana, urahunga. None se ko ubucamanza bwadutandukanije, umwe akajya iwe undi akajya iwe, iwe se sinjya mpajya nshaka uwo mwana akamumpisha? Serine afashe umwanzuro mubi wo kujya mu bapfumu kugira ngo abashe kubona umwana we, ariko ntazi yuko umupfumu afite gahunda yo gutamba umwana we. Wakabonye, wakabonye. Yego yego. Ehehe. Ese Bwenge namenye yuko Serine ari mama we, bizagenda bite? Ese mama Serine we ni izihe nyungu yaba akurikiye kuri Bwenge? Mvugishijwe. Uyu mupfumu we ibye bizagenda bite? Kurikirana filime igushe kuri YouTube channel yacu nk'ibisanzwe yitwa Kigali Youth Talent. Manuka muri comment twayipininze, ni comment ya mbere, ukike ukore subscribe, ubundi uryoherwe. Episode ya mbere yahageze, Intimba y'Imfubyi. Uvugisha uriya mugore wawe ngo ni mama Hano Serine. gatuye ntabwo. Mu mwana wanjye, kuko atari ibyo ngibyo. Ok, ngira ngo nawe wabibonye rero, kariya gafilime keza cyane, kandi ngira ngo nawe wabibonye aho ugomba kuba wagasanga. Nyabuneka rero nyarukiraho ubashe kuba wakanda subscribe kugira ngo umunsi yasohotse itazagucika, ndetse uzabashe kuba waguma kuryoherwa na sinema nyarwanda ndetse ukomeze kugenda uryoherwa na filime nyarwanda, dore ko navuga ko ari filime igiye gutangira guca ibintu, ndetse ari filime igiye gutangira kubatungura cyane. Ku bantu mwakunze Agahinda k'Umwana, iyi nayo ntizagucika kuko ni filime nziza cyane. Mwamashije kubona ko ahangaha ubita Cyusa nawe akomeje kugenda yitwara nabi, ndetse Cyusa akomeje kugenda agira imyitwarire itari myiza. Angira ngo ko ahangaha Cyusa atangiye kugenda azana inshoreke z'akazi zana ahangaha ahantu Iribagiza ari. Ese bigiye kuba byagira bite, ko navuga ko Iribagiza abashije kuba yamenya ukuri, ndetse Iribagiza abashije kuba yamenya ko Cyusa asigaye amuciye inyuma? Ngira ngo ubonye ko ahangaha bita Fisto aje akabwira Iribagiza ati: "Cyusa asigaye azana abagore ahangaha, ndetse Cyusa hari n'umukobwa yahazanye." Ese bigiye kuba byagenda bite kangaho bita Iribagiza yahise agira agahinda, ndetse Iribagiza ahise ajya kure mu ntekerezo? Noneho bigiye kuba byagenda bite kanga ibintu bigiye kuba byagera uryoshye cyane kuri bishobora ufite amatsiko? Rero mugiye kubona ko ahangaha bita Iribagiza agiye kuba yahumuka, ndetse Iribagiza agiye kuba yakongera kureba. Ese noneho Rugemwa azabyitwaramo gute Iribagiza niyo yongera guhumuka, ndetse Iribagiza agahita ajya gushinja Rugemwa mu rukiko? Ngira ngo murabizi yuko ibi byose byabaye, ndetse kugira ngo Iribagiza abe impumyi, ari Rugemwa, ari Fabiola ndetse na Rugemwa babipanze kugira ngo babashe kuba bahumisha Iribagiza, kugira ngo Iribagiza nagera mu rukiko atazagira ikintu avuga, ku buryo n'ikintu yavuga batazigera bakizera. Gusa navuga ko ahangaha dogiteri agiye kuba yazana umutunda akabasha kuba yahuha Iribagiza, ubundi Iribagiza akongera kuba yahumuka. Ese noneho bizagenda gute? Fabiola azabigenza gute Iribagiza naramuka amenye yuko ari Fabiola yabipanze kugira ngo Iribagiza abashe kuba yabimpumye? Bizagenda gute noneho kangahe ibintu bigiye kuba byaryo, ndetse mugiye gutangira kuryoherwa n'ino filime, ndetse benshi mugiye kuba mwatugwa cyane ibyo mugiye gutangira kubona muri ino filime Inzira y'Umusaraba, dore ko mugiye kubona ko ibintu bigiye kuba byagira biryoshye cyane, ndetse mugiye gutangira kubona ko ahangaha uwo bita Rugemwa nawe agiye kuba yajyanwa mu rukiko, ndetse Rugemwa agatangira kuburana. Ese Rugemwa azabasha kuba yatsinda? Rugemwa azabasha kuba yatsindira imitungo ye kwa Cyusa? Ese Rugemwa natsindwa, urumva akwiye kuba yakatirwa imyaka ingahe muri gereza? Nawe ushobora kujya. muri comment, tukabasha kuba watubwira imyaka wumva wakatira Rugema, kugira ngo utwereke ko nawe wifuza yuko ibya Rugema byose birangira, ndetse nawe utwereke ko wifuza yuko Rugemwa abasha kuba yajyanwa muri gereza ubundi agahanirwa ibyaha byose yakoze, kuko ni benshi mwifuza yuko Rugemwa yahanirwa ibyaha byose yakoze, ndetse ni benshi mwifuza yuko ibya Rugemwa byose birangira. Gusa mugiye kubona ko Rugemwa ibye bigiye kuba byashyirwaho akadomo, ndetse mama Iribagiza nawe agiye kuba yabatungura cyane. Ese bizagenda gute umunsi mama Iribagiza amenye yuko Cyusa atangiye kuba yafata umwana we nabi, ndetse Cyusa asigaye aca umwana w'inyuma, ndetse Cyusa atangiye no kuba yakwanga Iribagiza, ndetse Cyusa asigaye abwira amagambo mama Iribagiza? Bizagenda bitegera ko nka mama Iribagiza, kubera gutinya abagabo ndetse n'uburyo Rugemwa yamuhemukiye, munavuga ko mama Iribagiza ameze nk'aho afite depression yo kugira ngo abone abagabo bose abone ko ari abagome. Ese bizagenda gute Cyusa naramuka ahemukiye Iribagiza, ndetse mama Iribagiza akamenya ko navuga ko mama Iribagiza nta mikino, ndetse mama Iribagiza azabaga nta kinya Cyusa? Ese Cyusa we azabyitwaramo gute? Ese Iribagiza naramuka ahumutse, Cyusa azabasha kuba yasaba imbabazi Iribagiza? Nawe ufite amatsiko, ndetse nawe ukomeje kwibaza ukuntu bigiye kugenda. Gusa ugiye kubona kanga ibintu byose bigiye kuba byagaragaramo, ndetse ari ibintu bidasanzwe, ndetse benshi mugiye kuba mwatungwa cyane n'ino filime Inzira y'Umusaraba. Mwamaze no kubona ko ahangaha Kanyana yamajije kuba yagaruka muri ino filime Inzira y'Umusaraba, ndetse kuri benshi mwari mukomeje kugenda mubaza uti: "Se Kanyana bigenze gute? Kanyana katagaragaramo? Ese ko mama Kanyana yaje agasiga Kanyana, byagenze gute?" Hanyuma mwamajije kubona ko bita Kanyana nawe yamajije kuba yagaruka, ndetse Kanyana agiye kuba yakongera kuhatwika nka mbere. Ese Kanyana yaba agikunda Rurangirwa nk'uko yaramukundaga? Ngira mubizi ko ahangaha bita Kanyana yakundaga musaza wa Iribagiza cyane, ndetse Kanyana yangaga Sylvie kubera uburyo yakundagamo Rurangirwa, kandi mubizi neza ko Rurangirwa yikundiraga Sylvie. Ese Kanyana aracyakunda Rurangirwa? Ese nimba amukunda, ko yavugaga yuko azagirira nabi Sylvie, aracyafite za nzika za mbere? Nawe ufite amatsiko, ndetse nawe uri kwibaza ukuntu bigiye kuba byagenda Kanyana naramuka ahuye na Sylvie. Gusa ugiye kubona ko ahangaha ibintu bigiye kuba byagenda. Muri bizi ko ahangaha bita Sylvie ndetse na Kanyana bari basigaye bari abanzi, ku buryo ahangaha Kanyana ahantu yacaga, ku buryo ahangaha ahantu Sylvie yacaga Kanyana yahacishaga umuriro, ndetse Kanyana yatifuzaga no kuba yahura na Sylvie. Ese noneho biraza kuba byahindura bityo? Navuga ko ahangaha ibintu bigiye kuba byaryoha muri ino filime Inzira y'Umusaraba. Nyamuneka wembe tugeze kuri umunota tukiri kuganira, ndetse ushaka kugira ngo umenye buri kimwe cyose, icyo usabwa nta kindi ni ukugerageza ugakanda kuri iyo buto yanditseho subscribe aho hasi, kugira ngo tujye dukomeza kugenda tubana kandi dukomeze kugenda dusobanukirwa byinshi muri ino filime Inzira y'Umusaraba. Ndetse no kuri benshi muba mufite amatsiko, ndetse no kuri benshi muba mwasigaye mubaza ibibazo byinshi, mwibaza ati: "Ese bizagenda gute? Ese Sylvie bizagenda gute? Ese Kanyana bizagenda gute?" Byinshi ndetse n'ibindi byinshi wibaza uvuga ati: Ese Emile ndetse na Cyusa bazongera kuba bahura?" N'ibindi nk'ibyo byose ibibaza byose, ndazanga nkabasha kuba nakubona amatsiko, ndetse nkabasha no kuba nakubwira ikigiye kuba cyakurikiye. Nyaboneka rero ushobora no kujya muri comment ukatubwira ati: "Hari icyo mutavuze kandi mfite amatsiko." Ushobora kujya muri comment ukabasha kuba wakitubwira, kugira ngo mu gace kagiye gukurikira mbashe kuba nababwira, ndetse mbashe no kuba nabamara amatsiko. Dore ko navuga kango bita Emile nawe ngo kubona ko Emile ari muzima, ndetse Emile nubwo ameze nawe ariko hari icyizere yuko ari bwaze kuba yakira. Ese noneho nakira biraza kuba byagenewe? Tunavuga ko aho bita Emile agiye kuba yavuga ibyamubayeho byose, ndetse Emile agiye kuba yabwira Kamarade ibyo bamukoreye, ndetse Emile agiye kuba yavuga uburyo arayamurashemo, ndetse agatwara na Anita. Ese Emile ari bwaze kuba yamenye yuko Anita ari muzima? Ari bwaze kuba yamenya yuko Anita ari kwa Rugenga? Ese naramuka amenye yuko Anita ari kwa Rugenga, ari bwaze kuba yajya kumutabara? N'ibindi nk'ibyo, ndetse n'ibindi byinshi byose ufitiye amatsiko byose, ugiye kubabona ko bigiye kuba byagira uburyo cyane, ndetse ugiye kubona ko agace kagiye kuza ari uburyo kuri benshi mufite amatsiko. Rero mugiye kuba mwaryoherwa, ndetse mugiye kuba mwashirwa amatsiko kuri ino filime Inzira y'Umusaraba, dore ko navuga ko igiye kuba yagira iryoshye cyane, ndetse benshi mugiye kuba mwatugwa cyane. Nyabuneka rero nagira ngo nawe ubashe kuba wajya muri comment usigemo igitekerezo cyawe, kugira ngo dukomeze kugenda tuganira kandi nkomeze kugenda mbona yuko turi kumwe, kandi mukomeje kugenda munkurikirana gatanu kuri gatanu. Nyabuneka ushobora kuba udafite igitekerezo watanga, ariko ukajya muri comment ukabasha kuba washyiramo ama emoji y'umutima. Ariko benshi bamwe muri mwe muzana ama emoji. Rero nyabuneka ndagira ngo ujye muri comment ukubitemo ama emoji y'umutima, kugira ngo twereke ko dukurikiye kandi wifuza kuba wasobanukirwa, ndetse ukomeze kutwereka yuko ukomeje kugenda ukurikirana neza ino filime Inzira y'Umusaraba akantu ko kandi akubera ko nimwe mwese mufite amatsiko, ndetse benshi muri mwebwe muba mwasigaye muvuga ati: "Se noneho bigiye kugenda gute? Ese ko irangiye vuba?" N'ibindi nk'ibyo byose muba mwibaza ngandaza, ubundi nkabasha kuba nabicyayura nkababwira ukuri kose muri ino filime Inzira y'Umusaraba ko kugiye kuba kwajya mbere. Ndabizi ko mba nkoze amakosa, ariko nyabuneka nta kindi kintu mba ngusaba ni ukugerageza ugapyonda kuri subscribe, kugira tujye dukomeza kubana, kandi njye nkomeze nanjye mvuge yuko ndi kumwe n'abantu, kandi nkomeze kubona ko mukomeje kugenda munkurikirana. Muyikana. Ndabizi ko ari benshi mwagiye mukana subscribe, ariko hari n'abandi batari bayikana, kandi nyine yuko muyikana kugira ngo nkomeze kugenda mbona ko turi kumwe, kandi dukomeze kugenda twagendana neza muri ino filime Inzira y'Umusaraba. Nkomeje no kubona kwanga ibintu bitoroshye, nkomeje no kubona yuko ahangaha navuga ko uwo bita Rugemwa nawe ubwoba bwamwishe, ndetse Rugemwa akomeje kugenda atebwa ubwoba na Fabiola, amubwira ati ahangaha inzu igiye kuba yashye, ndetse ibi byose mugiye kuba mwabihomba. Ese biraza kuba byaye bite? Navuga ko ahangaha bita Rugemwa afite ubwoba, ndetse Rugemwa akomeje kuvuga ati ngiye kuba nakwikiza mama Iribagiza. Ese Rugemwa yabashaka kwica mama Iribagiza? Rugemwa yabashaka kugira nabi mama Iribagiza? Nawe ndabizi ko ufite amatsiko, ndetse nawe ndabizi ko ukomeje kwibaza ukuntu bigiye kuba byagenda, dore ko mumaze kubona ko Rugemwa yamaze no gushaka umwicanyi, ndetse Rugemwa yamaze gushaka umwicanyi uzica mama Iribagiza. Ese bizabasha kuba byamukundira kwica mama Iribagiza? Murabizi ko Rugemwa ari umunyabyaha, ndetse Rugemwa ari umugome mubi cyane, ku buryo Rugemwa akora ibyaha, ndetse mwabonye ubugome bwose Rugemwa yagiye akora, ndetse muri kumva yuko ashaka no kuba yagira gutya akica mama Iribagiza. Ese bizabasha kuba byamukundira? Bizabasha kuba byamuhira? Ese mama Iribagiza nawe mukamenya yuko Rugemwa ashaka kuba yamwica, bizagenda bite? Dore ko navuga ko Rugemwa nawe nubwo ashaka kuba yakwica mama Iribagiza, mwabonye ko akimara kumva yuko Rurangi musaza wa Iribagiza yamajije kugaruka, ndetse yamajije kwaka konji yo kugira ngo abashe kuba yaza gukurikirana iby'iwabo, angira ngo kwanga bita Rugemwa yahise agirwa, ndetse Rugemwa akifata mu mutwe avuga ati ibyanjye birarangira, ubu ngubu kambayeho, ubu ngubu ngiye kuba najyanwa muri gereza. Ese noneho bizagenda gute? Ko navuga ko Rugemwa nubwo akomeje kugenda ahisha ibyo yakoze, ndetse Rugemwa nubwo akomeje kugenda atsibiranganya ibimenyetso, ko navuga ko ibyo bigiye kuba byajya ku karubanda, ndetse ibyo byose bigiye kuba byagaragara, noneho biri bwaze kuba byagenda bite ko Rugemwa agiye kuba yagizwe imbere y'ubutabera, ndetse Rugemwa agahanirwa ibyaha byose yakoze? Ndacyakubaza mvuga ati ese uri kumva Rugemwa akwiye kuba yakatirwa imyaka ingahe muri gereza? Nyaboneka nawe ushobora kujya muri comment ukabasha kuba watubwira kugira ngo tweke kuri kumwe natwe, kandi ukomeje kugenda udukurikirana, ndetse wifuza kugira ngo umenye buri kimwe cyose kijya imbere muri ino filime Inzira y'Umusaraba, kuko ndabizi ko ari benshi muba mufite amatsiko, ndetse ari benshi mwifuza yuko Rugemwa ibyo byose byarangira cyane, yuko nababwiye yuko mu minsi mikeya cyane, mu minsi nk'itatu iri imbere, ngiye kuba nagira gutya nkabakoza ahantu ino filime ibera, ndetse nkabasha kuba nabatembereza ahantu ino filime ibasha kuba yaterwa, ndetse tukagira n'abakinnyi bamwe tuganiza bakina ino filime Inzira y'Umusaraba. Ese uri kumva ari uyu mukinnyi twaganiza? Ese uri kumva wamubaza ikihe kibazo? Nawe ushobora kujya muri comment kugira ngo ubashe kuba watubwira, kugira ngo umunsi twagiyeyo tuzabashe kuba twamubaza icyo kibazo wifuza kuba wamubaza. Rero nyaboneka nta kindi kintu usabwa, ni ukujya muri comment, ubundi ukandikamo umukinnyi wumva wabaza ibibazo, ndetse umukinnyi wumva twaganiza, ubundi ukandikamo n'ikibazo wumva wamubaza, kugira ngo dukomeze kugenda tuganira, kandi ni umunsi tuzajya tuzabasha kugira ibibazo tubaza, kandi dukomeze kugenda twunguka ibibazo byinshi tuzabasha kuba twabaza bano bakinnyi b'Inzira y'Umusaraba, ndetse mubashe no kuba mwamenyaho byinshi, dore ko ari benshi mwakomeje kugenda mumbaza muvuga ati ese Anita ndetse na Emile koko basanzwe bakundana, cyangwa ni ibya filime? Ko tubona muri filime bakina bakundana, ndetse tubona ko Emile ari romantique yari kumwe na Anita, ese ubusanzwe barakundana cyangwa ni ibya filime? Ibindi nk'ibyo ndetse n'ibindi byinshi bibaza byose, and ready kuba nabibasobanura, kandi ready kuba nabageza ino filime Inzira y'Umusaraba ikinigwa. Nyamuneka rero kugira ngo utazacikwa, ndetse uzabashe no kuba wamenya amateka ya buri umwe wese ukina ino filime Inzira y'Umusaraba, ndetse ubashe no kuba wasobanukirwa impamvu ino filime ikinwa, nta kindi kintu usabwa, ni akantu gatoya cyane. Reba aho hasi ahantu handitse subscribe, nurangiza ukandeho. Nimba warayikanze ni iby'agaciro gakomeye cyane, warakoze cyane. Aha rero gerageza ukande kuri iyo buto yanditseho like, kugira ngo ukomeze kugenda udukurikirana, kandi dukomeze kugenda tubona yuko mwayikunze, mwakunze ino video. Ubutaha nabwo nzaze mbabwira ibigiye kuba byakurikira byose, dore ko ari benshi mwakomeje kugenda mubaza ati ese bigiye kugenda gute? Mukimara kubona ino filime irangiye, ni benshi mwese muza muri comment mubaza ati ese watubwiye ibigiye kuba byakurikiraho? Kubera ko akenshi ino filime ikinwa ndi kubireba, ndetse ahantu iri nanjye mba mpari ndi kureba ukuntu byifashe. Niyo mpamvu navuze ati nk'abantu nkurikira, ndetse nk'abantu munyereka urukundo rwanyu, nanjye sinzigira mbatenguha, ndetse nzajya nza ahangaha tubashe kuba twakiganirira mu bigiye kuba byakurikiye. Nyaboneka munyihangane, hari ukuntu umuntu aba atameze neza muri kuva kunabwo ibicurane, rero no kuvuga biri kungora, nubwo muri kumva ari kuvugira mu mazuru gusa. Navuze ati uko byagenda kose nagwara, ariko sinabicisha irungu kubera ko ndabakunda cyane, ndetse sinabicisha n'amatsiko kubera ko mbahoza ku mutima iteka, muri kubatekerezaho mvuga ati abantu bakunda ino filime Inzira y'Umusaraba bashaka kugira ngo bamenye ukuri, ndetse bashaka kugira ngo bamenye ikijyambere. Nyamuneka rero mpamvu nanjye niyemeje yuko nzaza aha ngaha nkajya mbabwira ukuri kose, ndetse nkababwira ibigiye kuba byakurikira byose. Mbabwira ati rero ni nanga ngiye kuba nasoza, ariko mbere yuko nsoza, nyaboneka ku muntu utari wakanda subscribe, ndagira ngo usabe nkwinginge ugerageze ukandeho kugira ngo tujye dukomeza kubana, kandi dukomeze kugenda twisobanukirwa neza ino filime Inzira y'Umusaraba. Nkubwira ati rero ni nanga nshoreje, njye mwabonye kuri mikoro, ushatse wanyita Tik Blaze, ngo ndagukunda cyane. Ciao ciao.